Kubaka urugo ni iki? Inama y'umunsi. Turebere hamwe kubaka urugo ni iki? Bavandimwe, inshuti, kubaka urugo ntabwo ari ugukundana gusa, ahubwo ni urugendo rusaba kwihangana, kubahana, kubabarirana no gukomeza guhitamo kubana buri munsi. Muri iki gihe ingo nyinshi zirahura n'ibibazo bitandukanye bitewe n'imibereho yihuta, ubukungu, imbuga nkoranyambaga ndetse n'ihinduka ry'imyumvire. Ariko kandi urugo rwiza ruracyashoboka cyane iyo abashakanye bafite intego imwe rukumbi yo kururinda no kurwubaka. Reka turebere hamwe ibintu bigeze nko muri birindwi byafasha urugo rwawe, ingo z'iyi minsi, gukomera no gushikama ku ntego zayo. Icya mbere, ibiganiro byiza ni inkingi y'urukundo rukomeye. Ibiganiro byiza ni inkingi y'urukundo rukomeye, ni inkingi y'urugo rukomeye. Hari igihe abantu babana ariko ntibavugane by'ukuri, umugore cyangwa umugabo akagira ikibazo ariko akagikomeza ku mutima kugeza kibaye kinini. Urugo rwiza rero rwubakwa no kuganira mu mahoro, buri wese yumva mugenzi we kandi akubaha ibitekerezo bye. Ntukavuge gusa ushaka gutsinda impaka, ahubwo uvuge ushaka kubaka urukundo. Icya kabiri, kubahana ni ingenzi cyane mu rugo rwanyu, kubera ko urukundo rushobora kugabanuka rimwe na rimwe, ariko icyubahiro kigomba guhora gihari, kigomba guhora ari cya kindi. Ntihakagire uvuga amagambo asesereza mugenzi we, yaba imbere y'abana, inshuti cyangwa ku mbuga nkoranyambaga. Icyubahiro gituma umuntu yumva afite agaciro mu rugo rwe. Icya gatatu, kubabarirana ni umuti urinda urugo gusenyuka. Kubabarirana ni umuti urinda urugo gusenyuka. Nta muntu utibeshya kuri iyi si, nta muntu ubaho udakosa. Hari igihe umwe akosereza undi, ariko kubika inzika no kwihorera byangiza urugo. Kubabarira ntabwo bivuze ko nta bubabare wabonye, ahubwo bivuze guhitamo amahoro aho guhora mu ntambara. Icya kane, ingo zikwiye kwirinda kugereranywa n'izindi. Ingo zikwiye kwirinda kugereranywa n'izindi. Irinde kugereranya urugo rwawe n'urwa mugenzi wawe. Irinde kugereranya urugo rwa mugenzi wawe n'urwawe. Uyu munsi abantu benshi bareba ku mbuga nkoranyambaga bakumva ko izindi ngo zibayeho neza kurusha izabo, ariko ibyo tubona hanze siko buri gihe biba biri mu buzima busanzwe. Urugo rwawe rugira indangagaciro zarwo, intego zarwo ndetse n'uburyo bwarwo bwo kubaho. Irinde kugereranya urugo rwawe n'urwa mugenzi wawe, kubera ko intego z'urugo rwawe, uburyo rubayeho, ni ibyawe, si ibya mugenzi wawe. Icya gatanu, gufatanya mu nshingano ni ingenzi cyane mu rugo rwanyu. Urugo ntabwo rwubakwa n'umuntu umwe gusa. Gufashanya mu mirimo, mu kurera abana no mu bibazo by'ubuzima bya buri munsi, ibyo bituma urukundo rukomera, urugo rurushaho gushikama. Iyo umwe yumva aremerewe wenyine, umubano utangira gucika intege. Aba ariyo mpamvu gufatanya mu nshingano ari ingenzi, ari ingirakamaro mu kubaka urugo rwanyu. Icya gatandatu, kwita ku bana ni inshingano z'ababyeyi bombi. Kwita ku bana ntabwo ari inshingano z'umubyeyi umwe gusa, papa cyangwa mama, oya. Kwita ku bana ni inshingano y'ababyeyi bombi. Abana ntibakeneye amafaranga gusa, bakeneye urukundo, umwanya n'urugero rwiza. Iyo abana bakuriye mu rugo rurimo amahoro, ibyishimo, umunezero, nabo bakura bafite umutima mwiza n'icyerekezo cyiza cy'ejo hazaza. Icya karindwi ari nacyo cya nyuma. Gusenga no kugira indangagaciro nziza zibafasha kugira urugo rukomeye. Gusenga no kugira indangagaciro nziza bifasha urugo gukomera. Iyo urugo rufite urukundo, ukuri, kwizerana n'ubwubahane, rutsinda byinshi, harimo ibigeragezo n'amakuba. Ibibazo bishobora kuza, ariko indangagaciro nziza zituma abashakanye batandukana n'ibigeragezo bibasenya. Bavandimwe rero mukomeje kuntega amatwi, urugo rwiza ntirubaho kubera amahirwe. Urugo rwiza ntirubaho kubera amahirwe, ahubwo urugo rwiza rubaho kubera abantu bahisemo kurwitaho buri munsi. Hari igihe habaho ibigeragezo byinshi bikomeye, amarira, kutumvikana cyangwa ubukene bukabije, ariko urukundo rw'ukuri rugaragarira mu gukomeza no kudatererana. Niba ushaka urugo rukomeye rero, ganira neza na mugenzi wawe buri munsi, mwubahane buri munsi, mubabarirane buri munsi, mwirinde amagambo asesereza buri munsi, mufatanye kuri buri kimwe buri munsi, kandi muhore mwibuka impamvu mwahisemo kubana iteka. Urugo rwiza rero, nshuti bavandimwe, urugo rwiza ni ishuri ryiza ry'umuryango ndetse n'ahazaza h'abana. Tururinde iteka, turwubahe iteka, kandi turusheho kurwubaka neza. Murakoze kudutega amatwi. Ni ya channel yanyu idahwema kubagezaho ibyiza gusa, ni ya channel yanyu mukunda cyane, ni ya channel yanyu idahwema kubagezaho ibyiza bya buri munsi. Batwita Lifetime/P. Ubwo tubanye bwa mbere, mwibuke gukora subscribe, mwibuke gukora subscribe, mutange ibitekerezo, comments ndetse na like.